Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro karame mubyeyi mugezweho na Tuyisenge Rusi umubyaza. Ndi umushakashatsi n'umusesenguzi ku by'ubuzima bw'imyororokere. Kuri ubu nkaba ndi umwarimu mu ishuri ry'ubuvuzi ndetse ritegura abaforomo n'ababyaza kuri kaminuza ya Kibogora Polytechnique. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ibibazo ababyeyi benshi bagiye bibaza ku byerekeranye no gukora imibonano mpuzabitsina mu gihembwe cya mbere cy'inda. Reka mbwire abankurikiye yuko tuzakora uruhererekane rw'ibiganiro bivuga ku buzima bw'umubyeyi utwite n'imibereho y'imibonano mpuzabitsina. Muri iki kiganiro rero, reka ntangire mbwire umuntu wese ko ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina ari ubuzima Imana yashyize mu muntu wese. Ababyaza bamurikiye bazi neza yuko tangira kubona ibimenyetso by'uko umuntu afite ubuzima bw'imyororokere buzima umwana akimara kuvuka. Umwana w'umuhungu akimara kuvuka, ikitugaragariza yuko ari muzima ni uko igitsina cye gihita cyeguka kandi inshuro nyinshi bahita bihagarika cyangwa se bakanyara. Ibyo rero ni ibimenyetso bigaragaza ko ubuzima bw'uwo mwana bw'imyororokere ndetse n'imisemburo cyangwa se ubwonko bushinzwe iby'imibonano mpuzabitsina bwaremetse neza mu gihe yari agiteranyirizwa mu nda ya mama we. Ku mwana w'umukobwa yakimara kuvuka, mu gihe turi kumusuzuma tureba ko nta kibazo yavukanye, dusanga mu myanya ye y'ibanga afitemo ibyo twita amaperte vaginale mu rurimi rw'Igifaransa. Icyo nacyo rero ni ikimenyetso cy'uko ubwonko bwe bushinzwe imyanya myibarukiro ndetse n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina kuri uwo mwana ari buzima ndetse buba bwararemetse neza. Abashakashatsi batandukanye banagaragaje ko umwana w'umukobwa ashobora kujya mu mihango nyuma yo kuvuka akiri uruhinja. Iki ni ikimenyetso ababyeyi bamwe bajya babona bakagira ubwoba, ugasanga baribaza niba hari icyo umwana yabaye. Ababyeyi benshi bajya bakunda kumpamagara iteka mbabwira ko ari amahoro, ko ari ibisanzwe, ko ibyo ngibyo biba bigaragaza yuko uwo mwana w'umukobwa yavukanye igice kimwe cy'imisemburo ya mama we gishinzwe ubw'ubuzima bw'imyororokere. Abashakashatsi rero bashinzwe ibyerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'iby'imibonano mpuzabitsina, abasexologue bavuga yuko icyo nacyo ari ikimenyetso cy'uko ubuzima bw'imyororokere kuri uwo mwana buba ari buzima kuko aba yagiye mu mihango nk'aho ari mihango y'abakobwa. Ababyeyi bankurikiye rero bazibonaho iki kibazo ku bana babo, ntimuzagire ubwoba, ibi ngibi biba ari ibisanzwe. Nta nubwo ari ngombwa guhanagura uyu mwana cyane, yaba ari ugukuramo rwa rurenda cyangwa se amaraso uhanagura aho biri inyuma, ariko si ngombwa ko winjiramo imbere kuko hagati y'iminsi itatu ndetse n'iminsi ine n'ubundi isanzwe nk'umukobwa ajya mu mihango y'amaraso arahagarara ndetse n'aya maperite agashira cyangwa se rwa rurenda inda ruba ruri mu myanya y'ibanga. Murumva rero yuko ibyerekeranye n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina cyangwa se imyororokere ya muntu ari ikintu gitangirana n'ubuzima bw'umwana ndetse akiri mu nda. Ku byerekeranye n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina, abashakashatsi batandukanye bavuze ko umwana ukimara kuvuka hagati y'amezi agera muri abiri ndetse kugeza ku myaka icumi, ubuzima bwe bw'imibonano mpuzabitsina cyangwa se bw'imyororokere bugira ibimenyetso bugaragaza. Ndi gushaka gusobanura hano mbwira abankurikiye yuko ibyo tuzi cyane ku buzima bw'imyororokere usanga ari amakuru make cyane ugereranije n'ibyo twakabaye tuzi. Abashakashatsi batandukanye rero bavuze ko ibimenyetso ushobora kubona ku mwana wawe ni nko konka intoki. Konka intoki ni ibimenyetso by'uko umwana, yaba umwana w'uruhinja cyangwa se umwana umaze gukuraho gatoya, aba ari gushaka kwiyumvira ibyishimo n'umunezero bituruka mu mibonano mpuzabitsina. Bo rero ibyishimo by'abana biba biri mu kanwa. Abandi bashakashatsi bo bagaragaje ko ibyo byishimo abana bashobora kubyumva mu gihe bari kwituma cyangwa se bari kwihagarika.
rero icyo abashakashatsi bahuriyeho nuko ubuzima bw'imyororokere cyangwa se ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina ari ubuzima bwigaragaza uko umuntu agenda akura mu bice bitandukanye. Aha ngaha ababyeyi bakaba bagirwa inama ku gihe cyose umwana we yonka intoki cyangwa se ukabona ajya kwituma agahindukira akajya kureba umwanda no gushaka kuwurya, ntabwo ari byiza kumukubita, kumukankamira cyangwa kumubwira nabi, kuko iyo ubigenje gutyo ukanga bwa bwonko bwari burimo gushaka ibyishimo n'umunezero ugatangira kumva ko ibyo bintu atari byiza cyangwa se bidakwiriye. Abashakashatsi batandukanye bavuze ko umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu urengeje imyaka 10 bya byishimo cyangwa se bwa buzima bugendanye n'imyororokere n'imibonano mpuzabitsina bwimukira mu bwonko, noneho bigasigara ari ubwonko bukontrola cyangwa se ari ubwonko buyobora ibyo bikorwa mu buzima bw'abana. Aha ngaha rero igihari nuko ubu bwonko bw'abana bwatangiye noneho gukora ya misemburo ishinzwe ubuzima bw'imyororokere cyangwa se ushinzwe igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Niyo mpamvu abana benshi iyo bageze hejuru y'imyaka 10 batangira kwibonaho bya bimenyetso by'ubugimbi ndetse n'ibimenyetso by'ubwangavu. Aha ngaha rero abakobwa batangira kumera amabere ndetse abahungu bagatangira kwiroteraho, bishobora kuzagati imyaka 10 na 17 cyangwa se bigatindaho gatoya. Ibyerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere akenshi bigendana n'ubuzima bw'umuntu, ntago tubuhuza 100% kuko biterwa n'ibindi bintu byinshi cyane, aho abantu bavukiye, abababyaye, aho barerewe n'ubuzima baba barabayemo. Ibi rero bishobora gutuma umwana w'umukobwa ajya mu mihango kare cyangwa se agatinda, kimwe n'uko umwana w'umuhungu ashobora kubonaho bya bimenyetso by'ubugimbi cyangwa se agatinda. Gusa icyo abashakashatsi bahurizaho nuko kuri iyo myaka ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina n'ubuzima bw'imyororokere butangira gukontrolwa cyangwa se kuyoborwa n'ubwonko, bya bimenyetso byo konka intoki, bya bimenyetso byo gushaka kujya guhindukira kureba umwanda bikarangira noneho umwana agasigara atekereza ibyo bintu mu mutwe. Reka ngaruke mu kanya turebera hamwe aho ubuzima bw'imyororokere cyangwa se bw'imibonano mpuzabitsina buhurira n'umugore utwite. Reka mbwire abankurikiye yuko umugore utwite aba ari mu gihe cyiza cyane kandi igihe gikomeye ndetse igihe cyo kwitondera kugira ngo ashobore kugira ubuzima bwiza we n'umwana atwite. Abashakashatsi batandukanye bagaragaje ko umubyeyi utwite aba atari umurwayi, ntabwo rwose aba afite ikibazo na kimwe, ahubwo ibimubaho ni imihindagurikire y'ubuzima ishobora kuba yagaragaza ibimenyetso nk'iby'umurwayi. Mu gihembwe cya mbere cy'inda rero usanga ababyeyi benshi gukora imibonano mpuzabitsina bibananira. Nagiye nakira amamesaje menshi cyangwa se ubutumwa bwinshi cyane, ababyeyi bambaza bati kubera iki twibona bibi, kubera iki twiyumva gutya, ese biba byatewe n'iki? Iki kiganiro kije gusubiza bimwe mu bibazo abagore bibaza ndetse n'abagabo babo. Kimwe mu bibatera impungenge ni ukwibaza niba mu gihembwe cya mbere cy'inda baramutse bakoze imibonano mpuzabitsina umwana ashobora guhungabana cyangwa se inda ishobora kuvamo. Ikindi baba bibaza ni ukwibaza niba koko uyu mubyeyi aba ashoboye gukora icyo gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Abashakashatsi batandukanye bagaragaje ko mu mezi 3 ya mbere cyangwa se mu byumweru 12 abadamu bakunda kugira intege nkeya zituruka mu ko baba bamaze gusama. Rimwe na rimwe habaho rero imihindagurikire ikomeye mu buzima bwabo. Ibi bikaba byaba intandaro yo gutuma ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bugabanuka. Reka mbwire abankurikiye yuko ntacyo ubushakashatsi buvuga ko umuntu wakoze imibonano mpuzabitsina atwite yakuramo inda, keretse iyo uyu mubyeyi asanganywe ibindi bibazo by'ubuzima bikaba byatuma cya kibazo gikomera cyangwa se kiyongera. Ikindi abashakashatsi bagaragaje ni uko impamvu zijya zituma aba babyeyi batishimira gukora imibonano mpuzabitsina ari urusobe
rw'imisemburo myinshi iba ikorerwa mu mubiri wabo. Ahangaha bavuze cyane ku musemburo wa estrogène ndetse na progesterone. Iyi ni imisemburo ishinzwe gutuma ubuzima bw'umwana muri nyababyeyi bugenda neza. Iyi misemburo rero iba myinshi cyane bikaba byaba intandaro yo gutuma umubyeyi yumva atagifite ubushake bwo gukora imibonano mpuza bitsina. Ikindi nuko bitewe n'uru rusobe rw'imisemburo n'iremwa ry'umwana, ababyeyi benshi bashobora kugira ikibazo cyo kuruka, bakagira ikibazo cy'amaseseme, abandi bakisanga bafite intege nke cyane bashaka guhora basinziriye, abandi bababara mu kiziba cy'inda ugasanga arahora yumva yokerwa cyangwa aribwa, abandi ugasanga bafite n'ikibazo cyo kubyimba amabere no kumva amabere yabo abaryaryata. Ibi byose rero bijya bituma umubyeyi wamaze gusama muri ya mezi atatu ya mbere atishimira, atumva rwose akeneye gukora imibonano mpuzabitsina. Ikindi ni uko aba babyeyi akenshi umubiri wabo ukora cyane n'ubwonko bwabo buba bukora cyane, ugasanga rero bahora bananiwe, bagahorana ibintu bimeze nk'umunaniro ukabije, agahinda, usanga baba bafite rwose mood itari nziza. Ahangaha icyo abashakashatsi bavuga ni uko ibi ngibi nta ngorane biteje ku buzima bw'umubyeyi utwite, kubera ko biba ari ibimenyetso bigaragaza akazi ubwonko n'umubiri we biba biri gukora muri nyababyeyi kugira ngo umwana ashobore kubaho. Ese uyu mubyeyi yakwitwara ate kugira ngo ubuzima bw'urugo rwe budahungabana ku byerekeranye n'amabanga y'abashakanye cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina? Reka ngaruke mu kanya dusesengura imyitwarire yaba hagati y'abashakanye kugira ngo umugabo ataremererwa kandi n'umugore adahungabana. Abashakashatsi batandukanye bagaragaje itandukaniro riri hagati yo gukora imibonano mpuzabitsina no kurongorana. Iyo tuvuze gukora imibonano mpuzabitsina n'ubuzima n'urugendo, ntabwo ari ikintu kimwe kibaho umuntu ashaka ibyishimo bye ku giti cye, ahubwo ni ibyishimo bya bombi. Bagaragaje rero bimwe mu bintu biba bikenewe kugira ngo ibi byishimo cyangwa se uyu munezero hagati y'abashakanye ushobore kuboneka kandi bitume urugo rwabo ruba urugo rw'umunezero. Kimwe mu byo bavuze ni uko yaba umugabo cyangwa umugore bagomba kuba bafite ubuzima bwo mu mutwe butuje, nta mihangayiko myinshi, nta bwihebe cyangwa se ibituma bashobora kumva bahangayikishijwe no kubaho. Abagabo benshi iyo bahangayikishijwe n'iby'ubuzima usanga ibyo kuba ku rugo bibananira. Ababyeyi benshi, abagore nabo iyo bafite imihangayiko ikabije y'ubwonko usanga bo batanakenera gukora imibonano mpuzabitsina, ubushake burashira rwose. Niyo mpamvu bavuze ko ubuzima bwo mu mutwe ari ingenzi cyane kubashakanye bifuza gukora imibonano mpuzabitsina neza. Ikindi ni uko abashakashatsi bavuze ko ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina bukorwa neza n'umuntu udafite ibikomere byo mu maranga mutima. Iyo rero ubana n'umuntu wagize ibikomere mu maranga mutima, bishobora kuba inkomyi ikomeye cyane mu gutuma ibyishimo by'abashakanye bitagerwaho, kubera ko ibyo bikomere biba byarasize ingaruka mbi mu bwonko bwe, ibyo nabyo bikaba intambamyi ku byerekeranye n'ubwo buzima. Kugira ngo rero umuntu ashobore gukora iki gikorwa neza, nuko byerekeranye n'amarangamutima yiwe biba ari bizima. Ikindi abashakashatsi bagaragaje ni uko uyu muntu agomba kuba afite imiterere mizima. Ahangaha ndavuga ibyerekeranye na physical cyangwa se anatomy imene, ni ukuvuga ngo muri bwa buzima cyangwa se ziriya organe, ziriya ngingo zishinzwe ubuzima bw'imyororokere ari nazo zishinzwe kandi iby'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina, zikwiriye kuba ari nzima, ziremetse neza, ziteye neza. Kimwe rero mu bijya bibangamira abashakanye ni uko ushobora gusanga ingingo zabo cyangwa se imiterere yabo atari imiterere mizima, bishobora gutuma ibyo kubaka amabanga y'urugo bibagora. Ikindi abashakashatsi bavuze ni uko hagati y'aba bantu babana cyangwa se bagiye gukorana imibonano mpuzabitsina baba bafite urukundo ruzima. Icyo bahurijeho kuri uru rukundo nyakuri ni uko ari rwo rwonyine rushobora kuvubura amarangamutima, ayo marangamutima agatuma ubwonko burekura ya misemburo ishinzwe igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, nizo twakwita za oxytocin ndetse n'ibindi. Ibyo bikaba byafasha mu kuyobora ibyishimo n'ibyiyumviro muri iki gikorwa
cy'ababana cyangwa se muri iki gikorwa cy'umugabo n'umugore. Rero iyo hatarimo urukundo nyarukundo ndetse dushobora kuzamura aya marangamutima ya bombi ngo iki gikorwa gihinduke igikorwa ngirana, usanga bibangamira ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina. Akaba ariyo mpamvu bashyira itandukaniro hagati y'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kigizwe n'ibi byose, n'igikorwa cyo kurongorana. Kurongorana rero ni igihe abantu bashobora guhuza ibitsina nta yindi mpamvu y'urukundo bafite. Haba ari gufatwa ku ngufu, haba ari ukumva ko ari uburenganzira bwawe nk'umugabo kubikora, cyangwa se ari umuntu uri kwicuruza nk'uko hariho abantu bamwe bicuruza. Ibyo ntabwo byitwa imibonano mpuzabitsina, ahubwo byitwa kurongorana, kuko baba bahuje igitsina badashingiye kuri ibi tumaze gusesengura. Reka ngaruke mu kanya turebera hamwe noneho umugore utwite muri ibi bibazo byose akwiye kwitwara gute. Muri aya mezi atatu ya mbere yo gutwita, ahangaha iyo mvuga umugore mba mvuga n'umugabo, kubera yuko karame mubyeyi ni umubyeyi w'umugabo akaba n'umubyeyi w'umugore. Ni byiza ko aba bombi baba bafite amakuru kuri ubu buzima bwerekeranye n'imibonano mpuzabitsina ku buzima bw'umubyeyi utwite. Mu bibazo byinshi nagiye nakira, haba ibyo nabajijwe n'abagabo n'ibyo nabajijwe n'abagore, bagiye bagaragaza ko iki gikorwa iyo kitari gukorwa mu rugo kizana amakimbirane. Kandi rwose ibyo biba ari ukuri, kubera ko iyo nta makuru bafite buri wese ashobora gutekereza ko mugenzi we yamwanze. Mu babyeyi nagiye nakira bangaragarizaga yuko bibabangamiye, ndetse ko abagabo batangiye kureka inshingano z'urugo kubera ko icyo gikorwa cyananiranye. Rero icya mbere umugabo n'umugore bakwiriye gukora ni ukuganira no kugira amakuru yizewe ku byerekeranye n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina mu gihembwe cya mbere cy'inda. Ikindi ni uko aba bantu baba bakwiriye kugana amavuriro. Niba iki kibazo kiri mu rugo mwikihererana, mushobora kugana umuganga ushinzwe iby'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina, cyangwa se mukagana abaganga nk'abajinekologe cyangwa se ababyaza, bakabaha inama bakanabasobanurira ko ntawe uba yanze undi, ahubwo ari ibitewe n'imihindagurikire y'umubiri w'umudamu. Ababyeyi benshi bigaragara ko mu gihembwe cya mbere rwose ibyo gukora imibonano mpuzabitsina baba batabishaka, nta nubwo baba babyumva. Icyo gihe nicyo gihe abaruka abacira, biragora rero kujya gukora icyo gikorwa yiyumva nabi. Icyo abagabo baba bakwiriye kumenya ni uko uyu mubyeyi atari byo yigira, ahubwo ari imihindagurikire y'ubuzima bwe. Ikindi ni uko bashobora ubwabo kuganira uburyo bashobora gufashanya no kunganirana hatabayeho kuremeranirana, bakaba bakoresha ubundi buryo bushobora gutuma bose bagera kuri bya byishimo by'imibonano mpuzabitsina ariko umugore utwite adahungabanye. Kubera ko ihungabana ry'umugore utwite ku byerekeranye n'ubu buzima bwo mu mezi atatu ya mbere bigira ingaruka mbi cyane ku miremerwe y'umwana uri mu nda. Kambwira bankurikiye yuko mu mezi atatu ya mbere ariho haba hari kubaho ibyo twita multiplication cellulaire mu rurimi rw'Igifaransa. Ni ukuvuga ngo ni hahandi amaserire azatanga ingingo zose z'umwana aba ari gutangira kwirema, ahazajya amaguru, ahazajya umutwe, ahazajya amatwi. Ibyo byose rero bikenera ko umubyeyi aba afite ubuzima bwiza, haba mu mutwe, haba mu mubiri, haba mu byo kurya, kugira ngo izo ngingo zose z'umwana zishobore guteranyirizwa muri we nta rugingo na rumwe abuze. Abagabo bankurikira bakwiriye kumenya ko iki gihe atari igihe cyo kubwira n'ababadamu, kubabwira ko batakibakunda, kubabwira ko ntacyo bakimaze. Nta nubwo ari igihe cyo kurekura inshingano, uvuge ngo kubera ko umugore atakiri kuzuza inshingano z'umubiriri, izo guhaha, izo gutunga urugo nawe urazihagarika. Ntabwo ibyo bikwiriye, ahubwo ukwiriye kumuba hafi no kumufasha kugira ngo aya mezi atatu ayatambuke amahoro, kandi n'umwana wanyu azavuke ari umwana wujuje ibisabwa byose ku mwana muzima. Ikindi rero uyu muryango ugirwaho inama ni uko ubwabo bashobora kujya batemberana, bakajya basangira kenshi, ndetse bakaganira amagambo meza arema icyizere kuri uyu mubyeyi, ndetse akarema n'icyizere kuri uyu mwana uzavuka.
icyo abashakashatsi bahurijeho nuko iyo icyo kiganiro kiba hagati y'abashakanye bituma ya ma stress cyangwa se bwa buzima bwari bubishye ku mubyeyi utwite bugenda bugabanuka agatangira kwiyumva neza bitewe nuko ahwari cyangwa se abamuzengurutse bamufasha gutambuka muri ibyo bihe amahoro. Rero abagabo bankurikiye bakwiriye kwita cyane ku bagore babo muri ibi bihe. Ikindi nuko abagabo bakwiriye kumenya yuko muri aya mezi atatu ya mbere atari amezi yo guca inyuma abagore babo, kuko nabyo bigira ingaruka ku buzima bw'umubyeyi utwite, bikagira ingaruka ku buzima bw'umwana uri mu nda, bikagira ingaruka ku buzima bw'urugo muri rusange. Ikindi abashakashatsi bavuze nuko hari ibyo uyu mudamu cyangwa se uyu mubyeyi utwite mu gihembwe cya mbere cy'inda ashobora gukora bikaba byamufasha kugabanya ibi bimenyetso aba yibonaho. Nk'ikimenyetso cyo kuruka n'iseseme, bagirwa inama y'uko bashobora gukoresha ifu y'amakara, ndetse bakaba bakoresha cloves, bakaba bakoresha tangawizi, bakaba bakoresha indimu no kunywa amazi ahagije batibagiwe no guhumeka umwuka mwiza. Icyo abashakashatsi bagaragaje mu byerekeranye n'imirire nuko ibi byo kurya maze kuvuga haruguru bigabanya kandi bikanavura iseseme ku mugore utwite mu gihembwe cya mbere cy'inda, ndetse no mu yindi minsi mu gihe umuntu yaba yumva afite iseseme cyangwa se atamerewe neza. Rero mu kiganiro tuzakora ubutaha tuzavugamo uburyo ibingi bikwiriye gukoreshwa kugira ngo bibashe kuvura iki kibazo cy'iseseme ndetse n'ibimenyetso bigaragara ku mugore utwite. Soza iki kiganiro, reka mbwire abamurikiye yuko abashakashatsi bavuze ko nyuma y'amezi atatu cyangwa se nyuma y'ibyumweru 12 uyu mubyeyi ya misemburo ye itangira kugabanuka, noneho bya bimenyetso byose bikagenda bishira agatangira kumva bwa bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bugenda bugaruka. Reka mbashimire mwebwe mwabanyirange muri iki kiganiro, kandi mbararikire kuzakurikirana ikiganiro cy'ubutaha aho tuzaba dusesengura noneho ibi umubyeyi utwite yabikoresha ate kugira ngo bishobore kumugirira umumaro. Reka sabe abankurikiye ko niba utarakora subscribe wayikora, ugakora share ndetse ugakora like kugira ngo ibi biganiro byacu bishobore kugera ku bantu benshi. Murakoze cyane, naho mu kiganiro cy'ubutaha.